Mwajiri ya banza kama umri chani Chabela musimbura Nasi ya mwanzili zamu yumusi ushinje kuchi Hago bilibu shoboki Nukubwa ngorero hagati batatu Sef Muhire Kefe Na Muhajiri Na Muhajiri Ahobu jishoboka Yasawa kuhenja kajabeli chuminarimu Hari yabaja kama henja kamurire Kwa na muingu harusha jabeli yumusi Numurire ya rabi china Jabos ya bafash Jabeli ya china Wa muhenja Chuminarimu Kari nungi mubaha maga mundebe Kari nungi hajani Hariba mjenzi bienveni hariba Jenzi bienveni ramiresi Jenzi bienveni kwa sujira ni piche Hari Dani Usengimana Ah Dani Dani umugari kira ho Dani Usengimana kuri kari nungi Chuminarimu jabeli Ichenda Sugira Ernest. Icumi muhajiri babigenze ibyimvi n'abasembora. Kuko ntimuneze Haruna Niyonzima. Iyo zina rirarambiranye amavubi. Haruna Niyonzima, Cesc Fabregas Sola. Aya mavubi niyo akwiriye gukina na Mari atsinzwe nitwayaveba. Mari adutsinda ibitego bitari hasi ya bitanu. Aha. Aya mavubi yasera umugo. Zaniyo wemera ni yasera umugo ama santere ya Bajenepo. Bajenepo abagira gukurikana bande bose kazu. Ha. Baba hindura buri segonda ni mirabyo. Aya mavuba ashaka gutanga kazi. Niba twaramenye imintwaro zose tukazimenamo muri Mali, muri Maroc. Twahuriye mu Barabu. Shot on target corner 0, shot on target 0, ibi shot off target no kwamurura birananira na kazu. Pe. Batumye tutanamurura. Nana gutere ishoti rya hanze. Banze ko tunamurura ntibatumaga dukora ba. Kwari match ebyiri twarushijwemo ebyiri. Ari amavubi na Mali apere twa de Sahel. So ni match nibajije nta kuntu ushaka kumbwira ngo iki ubure ni shot rijya kure rijya hanze mbere yo kuvuga ngo urabona ngo umusifuzi ibi ni urakina iminota 90 nta ni rijya hanze reka meneri no banga nta kushoboka reka meneri no banga ariko hari ukurushwa ariko kavuga kuti keeper niyo mpamvu bamugerageje niyo mpamvu nashize akabazo ka Jabeli Jabeli kapiteni urinzu simburwa utaratera umupira gana mwizamu nta umupira gana mwizamu Wewe atsinze igitego kigari niwe ngenderwaho niwe twa Desaheri bitayeho ari kurinda uva mu kibuga nta ni shot rijya hanze nta pasi nimwe bavuga kuti naho mwataka wenda utere hanze hari match ebyiri twarushijwe numva ndababaye cyane reka mene rino banga ntabwo mvuga umuntu baganira umuntu bita Rafael Yoruke nyuma ya match ya Uganda yaganiriye numwe mu bantu aramubaza ngo ubundi bari abataka b'u Rwanda Medika gere n'umuntu bita Jacques. Ubundi basanzwe ari abataka cyangwa baba bahengetse. Wabyumije kazo? Basanzwe ari abataka cyangwa babakize ku myanya itari yabo. Unda tari ko bariya nabataka. Nuse abataka badashobora gutera no ufite getting goal baraba yamururije hanze. Hatubuni nibibaho biriya mibare ntibaho. Kandi match kabimwe. Hatubuni nibibona umuntu. Yabajije mugenzo we bicaranye muri Maroc ziko watigeza kina. Icya kabiri arababwira ngo none se ko mbona muri ikipe yacu ko mbona uburyo dukina ko mbona uburyo dukina dukina nk'abantu bari kwirwanaho dukina nk'abantu birwanaho ubundi uburyo basanzwe bakina ubundi bakina gute mu mashampiyona bakina bakina umupira umeze gute agezana naramubwira amubwira ati nabonye umukinyi wujuje ibintu umwe wujuje ibintu biri complete ijana ku ijana ushobora kuva mu gihugu yakinaga amakaza hani wacu muri Sweden ni muri Sweden harya akaza agakina aravuga ati n'umuntu bita uriya mungu wambaye nimero 4 bita bizimana jihad atabandi bose taban nta waza ngo atere barohano nta waza ngo atere barohano bibereye mu bukonje aturafata baro nkubona amasorisi y'abataka he ukabura hano yikira atubundi mu media aterafata baro ufite amasorisi arenze 56 abataka baguhaye muri vide yishyira mu migongo y'abadefanseri donc umwataka bamaze kugwa consigne baro yishyira hanga atari kubundi urafata baro kugwa hano yishyira Ukabura hano uri buyitereke na hamwe. None se Usefu pass yahaye y'umubiri ndayita y'umubirira. Yagize pass y'ubwe Nyamirambo ayiha Prince. Umupira uzenguruka Prince. Prince aburaho ushyira. Prince yuko ari bukebuke akawusanga. Umupira wabuze umuntu. Pass y'ubwenge nyine. Apana zazi twamenyereye ngo ugomba kumwa kukirenge. Nibyo nibyo. We yabeshya abadefenseri bamukura. Ayinyuza inyuma ya Prince urumva Prince agomba kushisha abadefenseri bahagararanye ariko baro yamunyuza inyuma wagakebuka kugira ngo ahite ahindukira adepoza mu izamu ayinyuje mu mugongo wa Prince agira ngo harunda yihaye wa Prince
agira ngo arundi bayihaye kandi umupira nyine wari woroshye rwose pasi ari buhindukire gusa na pasi yayo bona nabakina na Kivu muri RD ni ko yabigenje nabonye nabonye nayo rero afite izo pasi aha ntabwo ari ngombwa ko akagere ku kirenge cyangwa tuyisenge ya hari ama espace ari bukiremo baro nk'umwaka ugomba kumenya ko uri bushyira filime mu nungu musangayo Naso za rebeza Liverpool. Ashwa kutanga ku ruhande. Za Liverpool yo bakina. Hendo yafashe baro. Ntagashira ku kirenge cy'amana. Ni mu mwana. Azahajugunya voilà. Aha no hari vide ni wayijugunya kazu. Umwataka babizi mu ngenda jyayo. Ndaba ndi. Ariko Kagere nta solution. Arahagaze ahagaze mu gatuza k'umuntu. Jacques ahagaze mu gatuza k'umuntu. Niyo muhaye ahungiza amajya ku ruhande. Psi. Haruna arabikaza bikomeye cyane. Haruna arabikaragaho. Haruna ari karaga kuri Baraki karaga kicenga kagira gute? Yababuze imbaraga ngo angwa risbitire ngo sifura nyine tubona ko hari ibyo hari ibyo tubura hari abakinyi tubura cyo kora ikintu cyanshimishije kuba mwatangiye guhamagara abantu nka bansanze imfura kedi tuzi ko bafite amasorisi bafite iyo mpamvu birimo kedi birashoboka ko muri match byakwanga kazu ariko barisha turi bubone za kufura urabizi ko hari ibujemo ibyo urabizi ibyo urabizi aragutera azi no gushetera kure azi no gupasa cyane n'ungurungu akabazo mfite buri ari wenda abantu bataze kugira ngo wenda ngo no gushaka kugonganisha abatoza kuba akenshi dukunze kubona APR hamagara mu mukinyi utari kubanzamo muri championat ariko abatoza ba equipe nationale bakabareye bakabona kandi nabantu n'abafukunze umupira n'abasengura ukabona ko umukinyi n'ubundi nta comment kandi nabwo muri championat ari kubanzamo ari kuri bande tusha ari kuri bench ariko ni umukinyi uhamagarwa donc abantu bashidikanye Awaziye mu kibuga ukora bitangaza bavuga tera bikwiye ariko urahamagara nshuti bakavuga ati ni kibazo sanzi furakedi kuko nshuti akeneye kubikorera niyo abasimbuye akaza tsinda igitego niyo abasimbura akaza tsinda igitego minota miki akagira ikintu ariko se huziye uraza uteri ibirere uraza aho gukuraho usize inyuma uragwa ntawo gukozeho ninde muntu uzava mu nshuti yarakwirwa akeneye kubikorera niyo yasimbura akavuga ati nshuti inoza no mukinyi ukwiriye guhamagarwa amavubi yaye navuga ngo bica abakinyi reba nshuti yaje 2017 ari garagaza ahamagarwa mu mavubi uyu munsi nayo bazi nshuti yakinye cyane 2018 muri Maroc geranya na ikinyi na seka 2017 iyo muri Kenya natsinda ibitego mugeranya nshuti uyu munsi yahamagaye mu gihe kitari cyo igerakeneye gutegurwa arahamagaye afite 18 yakojejwe yakurijijwe imburagihe uyu munsi afite 21 si umukinyi arahamagarwa abantu bakibaza ati n'abatarangije 23 banza nta kintu yayifasha yifasha kiza kuko baramuhamagaye 23 nayo kuko amavubi uyu munsi 23 baba ngo ushitegeye kwa 23 fatiye wagira ikizere fatiye ruka kongo yaturiye 5 nta shot on target twateye ikinshasa ahubwo ushobora kuba ari indwara ahubwo tumaranye igihe kugira ngo abantu banabyumve cyane amavubi bishobora gutsindwa itateye mu izamu ibaza gutsindwa 5 itateye mu izamu warushijwe wigishijwe umupira ugatsindwa 4 ku busa itateye mu izamu si batwisira ko isinda saba bitewe nta nujya hanze uvuga ngo umuzamu gusa akaba yibereye aho ngaho bo bakagutera kimwe 2 3 4 uhagaze wowe nta no kugerageza umupira munyere ku ruhande abatoza haracyari akazi gakomeye kubijyanye n'ubusatirize hari akazi gakomeye cyane kugira ngo abantu babyumve cyane abo bakinnyi bahamagarwa mu makipe yabo baha nasiyonali ibyo bakora mu maclub ikwire ikipe ariko kubanza mu nikina mu Rwanda yahamagaye ba pro rero nta mpamvu kazu kuva yahamagaye ba pro kireke yumbwe ariko yahamagara baroko gusa nari kubyemera n'umwe ariko kuva yahamagaye experience y'abari abahuzuri baraza kujya mu kibuko ko byagenda kose wasinyira uyu munsi ko tuzatsinda mari kuko twazanye abakina hano bishoboka niba se tuzatsindwa twese tuyakira ko manje zadutsinda wakinisha abakina mu gihugu ukabagaragaza ukaba niyo experience niba ubizi ko utazatsinda kinisha abasefu bitegure qualification kinisha abajya beri kinisha abamuhagire cyari kuba cyiza no kwari guhamagara ariko numubwira ngo bajihadi baje ahandi ukarya ibitego nese ubundi baje gukora ukongera ukabahamagara garuka rya ibitego nese urategura iki niyo twatsinda ibitego ijana uyu munsi niba mariza dutsinda ko hari kizere dufite cyo gutsina mari
Ntacyo nta munyarwanda numwe gifite kazuba. Nago atsinda Musa Jenepa ashaka kujya muri Mondial. Barabizi ko bagomba kuguma ku mwanya wa mbere bazakina umupira. Barashaka kujya muri Mondial. Umupira azakina hano uzaba uruto twakina muri Maroc. Ko barabizi ko Uganda izatsinda Kenya. Marita yo bayitsinda urumutoza yasobanura iki? Bazakina umupira ukomeye cyane nta Nyamirambo. Bivuze ngo nibirangira badutsinze ubwo inyungu n'aya mafaranga na iki y'abakinnyi bakina hanze. Kandi ubwatsi bwatanzwe. Niyo mpamvu twavuze umutoza natangira ategure buhaki. Turabizi ko azabakinisha abavuye hanze. Twe twari inama dutanga ariko abavuye hanze turabizi ko azabakinisha. Nabanze mu buhaki ntitumuze. Tumurebe kuri match. Buhake Clément wahamagaye buri match buhake Clément tukabo mugiye mvuye kuragiza ikibazo akabari Bakame oya. Buhake turashaka. Buhake Clément. Ngewe inama ntanga ni makazo. Buhake inaka kuri Steve Rubanguka. Na baratwumvira mubanzamo kutwabuze Rubanguka azahamagarwa kugeza ryari kazungiyewe inama ntanga amubanje amadusanga no mukinyi usanzwe uhake nawe namubanzemo ngiyewe inama ntanga nimwe kuri ministeri ya sport ndetse na Ferwafa niba mushaka ivugurura mukaba mwifuza ko amavubi yongera kuba ubukombe ku ruhano mpuzamahanga hakenewe impinduka imwe yonyine nishobora kuba igisubizo ntabwo ari impinduka ebyiri hakenewe staff technique nshyashya ifite capacity yo kongera ubumenyi abakinnyi b'abanyarwanda bari kuri niveau yo hasi Urwanda rugatangira gutegura qualification zane marushanwa arimo gushaka itige kuzajya mu gikombe cy'Afrika ndetse no kuzajya muri CHAN na Mondial mu gihe bitarakorwa niyo wafata abakinnyi baba promagana cyangwa mirongo ingahe ukabaho ubwene igihugu kagira gute tugifite staff technique ujya kuri match ukabura tushe yabo kazungu never turimo turarushwa n'ubusa cyane impamvu dukeneye abatoza bari hejuru y'amashami nuko tugira championnat iri hasi tuba dukeneye abatoza bari ku yindi standard ku buryo bari buze gufasha abakinnyi b'abanyarwanda kuzamura urwego ntabwo rero ushaka gufata umutoza ntabwo ushaka gufata umutoza nawe utaragera kuri rwa rwego guhanitse ngo aze kwigisha aba bakinnyi kinari buze gukora nika aje kubigira abana bakinnyi aje kubyigira kuri abakinnyi nawe ubwe nta experience afite mu gutoza urakoze cyane rusange nawe ngo ikipe y'igihugu se wayigiramo gutoza uzurugero ndi bugarwa rushye cyane kugira ngo byumve cyane Kiyovu Sport abakinnyi ifite uyu munsi bafite CV ziremereye kurusha CV y'umutoza urumva ikintu bimeze kandi kwise ubundi bakubwira ko kugira ngo ugire ikipe nziza nuko ugira umutoza ufite CV iri hashuru cyane y'abakinnyi bo baba kanamutinya wajumije ariko niba ufite CV iri hasi y'abakinnyi nta kintu uri bubongerere kuko nibo bari buze kuba bajyana amabara kugira ngo hano bakoze Manchester United ifite izo nizo ngaho bakoze kugira gutoza muri Manchester United urakoze cyane